Ubwoko bw'amaraso ni kimwe mu bintu ibihugu byo muri Aziya, cyane cyane Ubuyapani na Koreya y'Amajyepfo, bireberaho imyitwarire cyangwa se imiterere y'umuntu. Ubushize mu kiganiro cyashize twagarutse ku bintu 8 umuntu wese ufite ubwoko bw'amaraso bwa O cyangwa se wifuza kumenya byinshi ku bijyanye n'ubwoko bw'amaraso bwa O yaba azi. Uyu munsi turasoreza ku kintu cya nyuma kandi cy'ingenzi cyane tutavuzeho ubushize, icyo bita Blood Personality Theory cyangwa se imyitwarire y'umuntu igendanye n'ubwoko bwe bw'amaraso. Naho mu kanya. Icya mbere twarebyeho ubushize umuntu yakabaye azi afite ubwoko bw'amaraso bwa O ni uburyo bamenya cyangwa se bavuga ngo uyu muntu afite ubu bwoko bw'amaraso runaka. Ese amaraso ahanahanwa ate? Ese ubwoko bwawe bw'amaraso bugira izihe ndwara cyangwa se ni ibihe byiza by'ubu bwoko bw'amaraso? Ubwo twagarukaga by'umwihariko ku bwoko bw'amaraso bwa O. Turongera tugaruka no ku ndyo zigendanye n'ubwoko bw'amaraso, twibanda cyane cyane ku bwoko bw'amaraso bwa O. Uyu munsi nk'uko nabibabwiye turaza kugaruka ku cyiswe Blood Type Personality Theory. Ibi rero cyangwa se ubu buryo bw'imyitwarire igendanye n'ubwoko bw'amaraso bwashidikanyijweho cyangwa se bwaburanyweho kenshi n'abashakashatsi bagiye batandukanye. Iyi myizerere rero cyangwa se ibi byitwa pseudoscientific belief biboneka mu Buyapani cyane cyane. Bigaragara aho mu Buyapani amateleviziyo n'amaradiyo bushyiraho icyo bita horoscope cyangwa se ubupfumu bwa horoscope. Ibi nabyo bikagaragarira mu kugaragaza abantu uburyo bakundana bigendeye ku bwoko bw'amaraso. Ubwoko bw'amaraso rero bwa O bufite ibintu bigiye bitandukanye biburanga, yaba ibyiza cyangwa ibibi. Reka turebe duhereye ku byiza by'ubwoko bw'amaraso bwa O. Bivugwa ko umuntu ufite ubwoko bw'amaraso bwa O yigirira icyizere gikabije cyangwa se agira icyizere cyinshi cyane muri we cyangwa se aba ari confident. Uyu muntu arahatana kandi akagera ku cyo ashaka. Aba bantu ntabwo bakunze kuba abantu bakunze kuburana cyane kuko baremeranya. Aba bantu kandi bakunda competition cyangwa se guhangana kuko guhangana ni ibintu byabo kandi bakunze kubitsinda. Aba bantu akenshi ngo bakunze kuba abaterete cyangwa se abantu bakina imikino yo kwirukanka. Aba bantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O ni abanyabuntu cyane kandi barisanzura. Ikindi kandi ngo usanga cyane cyane ari abantu ibintu by'amafaranga byahiriye. Aba bantu rero ngo bakunze kuba bafite intego kandi bagakora kugira ngo bayigereho. Aba bantu b'ubwoko bw'amaraso bwa O bakaba bafite ibyiza bindi bigiye bitandukanye. Gusa ibyo ni byo by'ingenzi twari twaguteguriye. Aha ni mu kanya rero tugiye kugaruka turebera hamwe ese niba ubwoko bw'amaraso bwa O bushobora kugira ibyiza nk'ibi, ese ibibi byabwo ni ibihe? Abantu b'ubwoko bw'amaraso bwa O ngo bakunze gutungurana cyangwa se bagakora ibintu umuntu atari abitezeho cyangwa se atari abiteguyeho. Aba bantu b'ubwoko bw'amaraso bwa O ngo bakunze kwirebaho cyane. Aha akaba ari naho dutangiriye bimwe mu bibi by'ubwoko bw'amaraso bwa O. Aba bantu ngo bihugiraho cyane cyangwa se bakirebaho cyane. Aba bantu kandi ngo bakunze kuba abanyagitugu mu buyobozi bwabo, cyane cyane ko bazwiho kuba bakunda kuba abayobozi cyangwa se bafite impano y'ubuyobozi. Aba bantu rero bariyumva cyane cyangwa se kubera icyizere gikabije bigirira birangira batangiye no kwiyumva. Aba bantu kandi ngo bivugwa ko bakunze kugira ishyari cyane. Rero tudatinze reka tugaruke ku byamamare cyangwa se abantu bazwi bagiye batandukanye bafite ubu bwoko bw'amaraso bwa O. Umwamikazi w'Ubwongereza cyangwa se Queen Elizabeth ni umwe mu bantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Umukinnyi w'amafilime Jet Li n'umukinnyi w'amafilime Jackie Chan nabo n'abandi bantu bazwi bafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Britney Spears cyangwa se umuhanzi Britney Spears nawe ni umwe mu bantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Uwahoze ari perezida wa Amerika John F Kennedy nawe ni umwe mu bantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Rero ntabwo twasoza tutababwiye ko ubwoko bw'amaraso bwa O bivugwa cyangwa se bikunzwe kuvuga cyane yuko bakunze gukundana cyangwa se kwisanganamo n'abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A. Bivuze ngo umuntu w'ubwoko bw'amaraso bwa O ajyana n'umuntu w'ubwoko bw'amaraso bwa A naho.